Reyo dukunda abandi ari uyize ariko utangiye Imana ntayiza niyo yananiye Reyo ni wowe dukunda nta yindi kipe yamba ku mutima Reyo orana imana n'ijano butwari Reyo Gatwakubita cya kigoma uyu nguyu yayiririmbye akazuba wamubonye umuherwe reba uburyo arimo arakoma amashyi na perezida wa Reyo yamaze kuyimenya agiye gushora ubwatsi muri Reyo. So amakuru ahari rero uyu mugabo yaje muri business Kigali mu buryo busanzwe bijyanye n'iyi business n'ubundi Hitimana niwe umuzi burya sinjya amenye iby'abahanzi burya abahanzi ndi nyuma y'abandi bantu bose ku isi sinjya amenye iby'abahanzi kereka barya bakera nibo wambaza ariko iyi generation yavuga umbaza ibya gospel ariko ibijyanye n'ibi bya sekera aho rwose ndi umuntu uciritse ku bijyanye no kumenya abahanzi muri Nigeria. hanyuma Hitimana niwe umuzi amazina urakomeza kugenda uyagarukaho umuhanzi muri Nigeria arakomeye Mr. Easy uze kwandika muri Google ikintu namenye kuri YouTube channel mu mureba umuherwe wanyu arimo arakoma amashyi yawo ya betting niyo itera inkunga iyo shampiyona niyo bivuga ko igiye no gukorana Rayon Sport. nabonye na Diamond yarayitangije iyi company abandi bantu namenye bafitemo imigabane uyu P-Square na P-Square harya ni groupe y'ababe n'abavandimwe bari baratandukanye ariko barongeye barasubira afite ngo 80% bari abantu buriya famille buri wese afitemo 10% 10 noneho yaje mu Rwanda aje muri business mu buryo busanzwe harimo no kureba uburyo yakorera mu Rwanda ariko ngo ageze mu Rwanda ngo arabaza ngo ni equipe igira abafana benshi umupira w'amaguru ni equipe ikunzwe baramubwira wenyine afata telefone wenyine ahamagara perezida wa equipe ya Rayon Sport aramubwira ati namenye ko ufite equipe ifite abafana benshi kandi nanjye mfite business nkorera mu Rwanda nako nshaka gukorera mu Rwanda nkorana n'amakipe atandukanye akomeye nkorana n'amafederasiyo atandukanye ndifuza kuba nakorana namwe birashoboka ko twahura perezida wa Rayon Sport amuha karibu baricara baraganira nkuko n'ubundi wabonye ba engineer Hirsi Said nabo baza bavuga bati ikipe igira amashabiki niyi baricara baraganira baginana ibiganiro byimbitse kimwe mu byo namenye mu byo barimo kunegosiya we yababwiraga ko ashaka gufata Rayon Sport imyaka 5 Rayon Sport imubwira amafaranga menshi arabwira atari ko amafaranga nyaha federation ikira muri nyaha donc ntera inkunga ligue yose ya Ghana haba miliyoni 6 z'amadolari mwebwe muri kipe ntabwo amafaranga yagera kuri Rayon Sport namenye ko ibera ya Ghana se bayiha amafaranga mu gikigani cye undebere Hitima undebere iyo mibare reba kuri championnat Ghana urahita ubibona undebere nanjye nibyo nishaka muri saison cyangwa hagati ya saison 2 n'eshatu ndebere ari saison Hitima nareba kuko noneho icyo namenye ku myaka 5 Rayon Sport arimo mubwira ngo uraduha miliyoni 4 z'amadolari uzaba ari miliyari ubwo zaba ari miliyari z'amanyarwanda 4 z'amanyarwanda Rayon Sport bamusabye 5 buri mwaka miliyari akayagabanya wakavuga ngo ayo mafaranga ni menshi bari batarumvikana ariko ibiganiro biri barashaka ko bayamamaza gute rero bukeye nejo ahita bavuga ati ndashaka baranambwira bati dufite match ya shampiyona ngwino urebe ibyo tukubwira ibyo tukuratira byo kuba hari abafana benshi atiri namwe bambwira ko ari match arasa ahageze yabonye ari amashyi yawo n'uburyo bafanaga ko stade tayuzuye niwe wenyine wahagurutse nta muntu wamugurukiye no banga shampiyona ya Ghana Premier League nta nubwo ari kera batangiye gukorana mu kwezi kwa 8 ejo bundi tariki ya 4 yego ayiha miliyoni 6 z'amadolari nari mbizi mu myaka 3 ubwo ngo buri mwaka ni ebyiri kazo miliyari 2 shampiyona ubwo rero ntari buhe 500 urumva kuri saison bari bageze we yararimo akabakaba muri miliyari 2 nanjye ariko azamura ageze nko kuri 3 ntabwo yaba ari make 3 kazo ageze nko kuri 3 niyo babona bajije baramwamamaza hehe nuko ngo bazamwamamaza warashaka hano ku maboko arashaka gufata amaboko yombi n'agaparti kamwe ko mu mugongo noneho kuri stade nawe azajya brandingwa isanzwe amakuru nanamenye nuko yabwiye Rayon Sport yibwira ngo muri negotiation niyo bishoboka mwakwemera nkabaha bisi
nkabongera amafaranga bisi nayo ikabarwa muri ya mafaranga nshya y'uruganda ariko Nshya. toka uraya Nshya. bagahita ahubwo bayipanga ahubwo yazanye akantu iyo igahita ikajya ibrandingwaho ibintu bye nge gusa umutagira nk'uriya bisi Nibyo. ntabwo ari ikintu cyahatari oya ni byiza kuko undi nawe nabona bikene ko nk'ubu Skol yatinze kuba yaratanze bisi uriya rero niba yizanye ubwo nawe watanga imyitozo zikagira ebyiri ikipe ziburayi natangaye uzi ko batwara ebyiri kugira ngo imwe igize ikibazo aho nagize ubwoba ariko kuko nujya kuvuga ngo bafate bisi arayibarira muri miliyoni 100 urumva atari bari buyibarire urumva atari bari buyibarire Kazu ayibarira muri 100 uyabaha amafaranga yigurira na bisi yayigurira ni ngombwa se ukayigura ako kantu itima wowe ba amafaranga niba twemeranyije miliyoni 200 mu rugero ko nk'izi za Olivier umuntu yigeze kumbwira ngo manzi nshyigura 200 ku ruganda muri Korea y'Amajyepfo ni urugero niba aravuga uti twebwe tuza arakoze cyane nimero y'inyamahanga mbonye y'umuntu ushobora kuba ari hanze aranyandikira hamwe ngo mwiriwe bavandi ndimo ndabumva uwo Mr Easy ntabwo ari gushaka gukorera mu Rwanda kuri iyo kampani akorera mu Rwanda kampani yiwe ya betting iremewe gukorera ku butaka bw'u Rwanda ahubwo hari izindi business ashaka kuzana aho ngaho arakoze cyane kutwunganira bivuze ngo hari ibindi ashaka kwamamaza hari ibindi ashaka kuko no businessman ukomeye bivuze ngo Kazungu kuri Rayon ngiye inama numva nimwe Rayon Sport nifate amafaranga ni mwaka miliyoni igiye ku ruganda kuri Benz noneho igabanye imyaka 5 ni myinshi imyaka 5 ni myinshi yaba yiyongere kuri Skol hanyuma bakabona amafaranga akomeza kubasuka kuri Rayon Sport azakanari n'abandi batandukanye ndetse na Azamiri mu nzira biganiro bigeze kure cyane imbogamizi yego bigeze kure cyane ariko makuru rafite neza cyane bigeze kure timu ya wananchi barashaka timu ya wananchi bigeze kure cyane bigeze kure ariko harimo kugongana kubera ko Canal Plus nayirimo wibuke ngo abantu bose bahuriye ku cyita rusange cyo gucuruza decoder kandi bose bashaka ikipe ya wananchi kuvuga ati ntiwacuruza utayifite none se ko nigeze kumva Azamu ngo burya hari mpango mbere haroyobora Rayon Sport bavuze ati shaka uburyo utandukana n'uri uhari tugaha amafaranga ushaka ku buryo rero ngo ari kubona amafaranga menshi buri sezo ariko gutandukana n'umuterankunga mukuru usanzwe birananirana so ubwo rero Murera ikomeje gahunda yo gushaka abafatanyabikorwa yatsinze match yayo ya gatatu muri shampiyona ifite amanota 9 uyoboye urutonde nibwo bwa mbere bibaye nyuma ya 2016